Asiburaji ni mu mudugudu w'urukumbuzi Rio Institute ngahaba kene inyubako zikiriritse zo kubamo bahanze imitima bose cyukubiri no guhora ubunza karago no guhangayikishwa n'ubukode maze wigire mu mudugudu w'urukumbuzi Rio Institute wigurira icumi ryawe ubyo uryamuvimvire abagusuye bose baratira mudugudu w'urukumbuzi Rio Institute uramenye ntusete ibirenge udasanga birinze sinamenye bazi gucuze kandi ushyira igishyika kuko banki ukorana nayo yiteguye kugufasha upfa kuyigezaho icyifuzo cyuko ushaka gucukubira n'icumbi maze ukajya gutura mu mudugudu w'urukumbuzi Rio Institute. Ukeneye kugira inzu yawe ugatandukana no gucumbika utizira yenze se reka da. Ku bindi bisobanuro duhamagara kuri telefone zigendanwa 0788 30 46 58. Umudugudu w'urukumbuzi Rio Institute uherereye mu murenge wa Kinyinya aho mu karere ka Gasabo neza neza ku muhanda werekeza ikambi. Urukumbuzi Rio Institute, inzu nziza nifuza guturamo.